vuna muti waje baraza bafuzaga amacuho gabo musuzi gusa ngo bagira ngo duhuyura akoze nk'umuntu koko sibye kugora abatayeri koko umupira guravamo isengeri binyuze mu zihenzi ariko biroroshe cyo kuyikindura mu mahasi nubwo nuko yagiye ntanamupima ubwo manze menye ngo kumera baratiri naringize ni Maria tunyitabye yego Yesu mana baratiri uranyice none ndagashahurwa kuko namwe muragendaga mugatinda impamo y'Imana nawe gihe wabizani uzi naribeshe nyoberwa wabizanye wariwe namwe muragendaga mugatinda uzahandi zo myaneza murazisanga kwa ferekura ibyandinze uya wimbwira nabi ntabwo oya kubera ikibazo cya horumuze sanse muzongeye gutumbagira amatike urategesha 18,000 kugerayo si mu ntara si takashahurwa ahubwo oya buretse nyina nkubaza hajye ubundi wari wamwe ngo nukubideda gute ikanzu ifite mariniyeri na koroniyeri hano mu gatuza uzi kosa ryahabaye si nabidadeye imishati n'ikabutura by'abana ngo babe bafite isakarame nyine wimbwira nabi barativde nimwe mugendaga mugatinda bungupiya gato kanitamuhawe utemwa uzenda tinze se oya kavuna umweto urahirasha ejo bundi mwa waje nanyinshi muha akakanyashaje bundi uciye ibitoki urataza urahungiza urahindura akama none warahogeye wahogororesha formato basaza giheki nugufatira mbahajya nyuwa mukobwa mpundurire mwa hano uwe muze wararangije ngende ko ndi kwihuta aragiye sha Imana ishimwe mwana nzi ko azahera ngaho akubona gutaruba tarashakiye kubazimu hajya afite imyaka 51 urenze kuzamugira undi mugore kamase nkagenda ko ndi kwihuta kandi ndakuvugisha ubwo ndagucaho rero wamenye nsijya mu gacuma mwana we oya kamanze mpagere ndisome ebiti waje nanje ka miryo ko ngize gahunda zikomeye ngiye mu nama ya VIP tujye mu nama y'umutekano kujya rwose none se muze iri ko utambwira ngo ndaza nsange warirangije kuko untumye utambwira ngo ndaza nsange warirangije nese wari nkoreye vuba nkahita ngenda ko nukuri hangana ndarikeneye ajya nyibutse nukunkira hino mashini kubera ko umutwe wawe warapfuye none si mashini urampima ni imashini ushyiraho imashini turahindira kumpima ni mashini kubera ko kano ntago kari gukora aka ngaka iyo ufunzemo ntago igira
yego muha kandi ndaje nkuvugisha sha muhawe uyu mugabo rero muhawe muze navuze imashini ntago navuze kumpima wowe nkiraho imashini uraza kumpima imashini babanza gupima umuntu hawe subo umuvura amato niho muntu wanye usiganye urutoki rw'ingagina n'ibindi bya rutumi ndiba n'imivura zino kuri wafite igikoko cicara heze mu rugo zifite ibitsi bimeze nk'imyuko n'amabinga ni nk'aginturu maze umubonye ari kujiri ujyane ngo ari kugarukira ariko se baragende ariko wasabwa n'umuhungu urwaye imidido wacitse amaboko ariko n'ubundi nabonye hari umuhungu wahamize wa inzoga wariko samuze wajya wimpima navuze imashini muhawe sha muhawe pimya rwose ubwo rero bushitse ngo asabwe ni intuzi kantarange ara mu gikombe ubwo gusabwa wajya wimpima navuze imashini ese muzehe kuko wari imashini ndi kuvuga muze stories za rwose zatuma umuntu anararanga we banze umuntu ndangize ngende makuru dore ngiye kukwitiranya n'igikorwa ucaje hano ngo kije kugabanyisha isutiye agenda atanyisha uzenge rero ubwo ngubwo cyo soma uragura kandi ariko umva se nta muntu gusoma akira nsange warirangije ngiye hano ruguru rwose wihangane nsange rirangiye siko bimeze nsange rirangiye yewe ikeya nariko muhawe ngaruka yego muhawe nje ndakubwiye ngo ndikuza ni mama ndikuza kutari wabimbwiye ndabakwakirira none ndaje ndakubaza amazina gabahagarariye umuryango gumusore kuko nshaka bisaba ngo menye ntabwo naba umunyejambo ntazi igisekuru cy'umusore uje kudodesha kandi muha muratenge mpuye na faruje umva rero njye nambara mu rugo yawe ubwo rero muhawe ukuntu ameze ntabwo ari byabo yewe nuko uje gukoresha iki nje kugira ino pasuri kubona ko itangana n'inginga ko ntakoze umunsi mfite konje kandi uri hano n'imashini nganyereka vuba dore ahangaha uri kubona ko iyi pasuri muhawe mana yanje muhawe kirirwa afite icyo kibazo mbwira ese muhawe n'umukobwa uri gutereta oya ni muwanyi wanje twabanye mu ntambara shikaramu tukibara muri Sahire hazamo intambara turi kwambuka icyaga ca Kivu niwe wenyine wari ufite ubwato bwagendaga ku nkombe ku buryo mwageraga mu gihe bwajyaga moteri muhawe dore ni na ndende iransumba ni ukuyikora gute ngenda nyiteruye uri kubona nyine hano ni kuyigabanya uburebure noneho na pasitoro ukazireshesha akari ukwaha nawe ndi kwaradodotse nukwaha weho mbwira uti nshaka kukoresha gutya nibyo ngibyo akora bizi gahunda ni kwa kundi papa kugira ngo nshire hane kiraka nanje ngene ko ngwiki nshire hane kiraka mama ngashaka kuntuma kandi panoro yanjye ko nako yaciye kubiya makuza kunteshe umutwe no kuntera igihe none kugutesha umutwe gute ndagenda gutuza urabona ntave mu rugo nambaye igitero yego rakenyibwire ni kuriya nakubwiye kandi gahunda urabizi nabiceri ni ubwo kuri umbwiye nabiceri mfite urabizi wanyibutsa abantu baraza kwa muhawe ngo baje gufata irembo ndakwibutsa so muhawe ngendamo ya wa mukobwa muhawe oya mbabura utanyambika icyo kintu kiri kunuka gutya ni bya wa muvuna wagize nkagenda wakurabona nambaye igitero asiba nakakura nduhira mu matwi none nzibe gute ndagenda nambaye ikanzangiye wamenye ukuntu uri buyikore kuyikoramo ijipo oya ako bije ibintu mba nkubwira ntago byumva uragabanya pasura ubundi ugabanye n'uburebure mpima yawe birinduka ubwo uwo mukobwa wamuhawe neza umba nimba ari umuntu yavuga ati uyu yaraheze kwishiga tekeza umukobwa ushatse we ngo afite imyaka 50 ntaguma sibyo byararangiye ese ubwo warabyara sinamenye ubwo rero izo myaka 20 na ndagiye ukabwira ku ntebe yego rata nyipimira ngiye nigende
mana nimba zabyara ariko ntacyo ashatse yarabikwiye wa twe twarahebye ako badara mwisengeneza wawe oya nyine umugabo mugabo agifite igihango byari hanze nde wese akorumva byagwanga ntuzigiye kugabanya akaguru we hajya ushaka gukoresha ese wambara ukamvana muhawe mu bwonko ukankora ibyo ndi kugusaba ingo sha yitwa muhawe oya uwo mukobwa hajya si yitwa dintuza jigijigi jigijigi barashatse sha yitwa jigijigi none nayikora gute kandi nakubwira ngo n'uburebure uri bugabanye na pasura ukayigabanya rero kugupima nyine mpima mana we none ndebe shango bangize ngo umunyejambo ku izina ry'Imana umuntu ntabwo nzi n'ijye bashize gufata irembo ngo ni dote bagiye gusaba ubagiye kwambika indi ngofero ntana zambara nkoko sinabyaye bibi berako unyikiye imashini nakutindo nakubyageza ko wanze kundodera waretse nkabyikorera gogo ki waretse nkabyikorera ndakudodesha ibiki yuko wankora by'unkorera bigenda ego yarashize kwidodesha he aho ngaho ndagiye toka cyane ujye ubwenya kayidode genda yewe we akuska bari kuguteza ure n'amacinya ukarara uwo muhawe umubwira sha uwo mukobwa uganapima hajya nyibutsa nukuyikora gute ngira bwa nyuma dirigwa ngiye kubwira bwa nyuma nibyanga ndige ariko uswari uwundi mukecuru dodera araruguru kangupima tumushyire imyenda ajya twidodera ko mbona we nta gahunda ufite waba umaze kumenamo byeri ubundi ibintu bikagenda neza hera hano ngo ndebera hera ahangaha ku rutugu ugeze ku birenge yego ubwo rero sincukoze imana sinzi ngo nabo bashitse baraza gihe kuko ntabwo mbya amasaha ugera ko ngende muremure ndi nka metero nkenye karama muha yego nzayitura iki karave nyansibura Marivian senda kakumye kavaga n'ifu gasanga niho gatubutse kangara vasanga nta biryo ntumye ndamakara kandi abibonye sinyigaruye singiye uko nyijanye sinongeye nkayigarura none kutayidodesheje ndayidodeshe nde isko ntabwo ari gukora arambwiye ngo niyo yopfa ntabwo yafata umwenda wanje uvuze aravuze ngo niyo nopfa niyo ufata umwenda wanje ngawudode nuko akubwiye nuko nguko azi neza ko nagushutse igisanza ndi umugore we nawe uri umwana we none rega gahunda nari mfite naramwinginze ngangurira ipantaro arabyanga niyo ngize ngayindodere wenda ngende nyambaye nabyo arabyanga nari najanye ariko so afite ikihe kibazo mu byukuri nubwo ashaje ntabwo agomba kugira ibitekerezo bibimuyobora koko mu byukuri nani ko kugurira ipantaro nzima nanarangiza ninacika ngo ntiyayidoda kuki se doderaga abandi nukubera ahubwo vuga ngo nabazaga nyuma yanje yabadoderaga uhagaze akananuma ibikoresho nkagenda nkabizana ariko nyamukambwe yansuzugura we se ariko buriyara ko atari gusubira busore mu byukuri ubu ngubu tugandaye ko waduheka ziri uje murareba urushako nashatse uranyamukambwe mu byukuri ashaka kugira ngo bizagende gute ubu se ariko kurera ubuheburere ubu se ariko kwigisha izihenge soko none ikintu kimbabaje ndamubwiye ngo nandode arabyanga haza umukobwa uwo mukobwa sinzi ukuntu avuze ngo ashaka amazi yo kunywa ahita ambwira ngo ningende muzanire ji ibaze sha ago mafaranga niho gari gutekirira nusiku kubivanga Marivian si umugabo apimye ariko ubundi wowe ko ari wowe wabyiye ubundi wapimye kandi ndaje yewe se kufite imyenda myinshi urandodera suhuza muze komera amakuru ni meza komera we mwanyibutse nukuyikora gute ngaho none si kuri kwinyambika iyi ni yanjye urambabarira nyana waje ntajashira igira vananjye undodere kanza nkudodere ako ko wahinze atari wowe washingiye abari wowe washingiye byagenze kera aramuka uziyo yacujije ubushitsi turaraga hinga kumwa kuva ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere
pima metero 4,800 n'ibice 70. Ewe karave kwari kinini ubwo ndapima uburebure gere gwambwira njye niba udashaka amafaranga reka ngende ngupimire wa mukobwa we pima nyine vuba urapima amajigijigi yanjye subibazamo iki jigi ntabyise amazina ujya nawe ushaka iyi kanzu se bayambara ari imini wowe geza hano ahangaha hasi undi musaza asanzwe ngereka babwiye nubwo aje kudodesha hano ntabwo ye mukobwa si wa Nyansibura nakobera nsira komera we bakoraga akazi amakuru ngo i Kigali baratsira warakoraga iki uranzi muko nusuranzi Kararisa ngo ntago muzi ubwo urumva rero ubaye umuntu wa danje kuba arakoze akazi ko mu rugo ni ibintu byatani ndakuzi rero zimfasha nasi barabimenye we nagiye kuguciramo amakariso muri iyi kandi ariko iriya mashini uzi neza ko ari ishira hamwe kuko mwana wanje zira babisiga ahangaha naho tukiyiba tugakora bya bindi by'ubuyereyere ngo ubwo Nyamukambwe yize iby'ubudozi nagenda aje arayicisha inshuro tubona uko turya none umusaza ntashobora kuzana umunya ahangaha umusaza ntashobora kuzana amazi ahangaha umusaza ntashobora kugira ikinangurira na kimwe umusaza nukugenda akadoda ahubwo akaja kwinywera ahubwo imashini y'abanini baramuka bayibye ubwo nzayikura gukora aka kantu byari bimunani akakugafata kagahuza byari bimunani naje ngigira muri gahunda nk'abandi base mu by'ukuri Nyamukambwe ashaka kugira ngo nzamugire nti ubu siko nta kuntu ntamubwiza gukuri ko ndaraga ndavuga nti wa musaza we kuko urabona igikoresho c'ubuntu utaguze wakibyaza umusaro aho yibone nta twakagombye kuba tuguze yacu bwe ubu se nakabaye nambaye igitenge ndi kuja ihangane ziri ihangane nyifurangiye kuryama yabyuka yimya ngongira nkayamba yangura indi panaro yanze ukuri kurabangire nte mwana wanje kuko kubizi ko nahantu nguhishaga kubizi ko niyo nabonye akaraka cyangwa se nabonye umuntu udufaranga ko ntuzanaga akakubwira ni mwana wanje dore naronse ubu siko nzamugire gute ko kunsazira nabi rwose mbuze rero umuntu ntuma makaro ubusuraje kwa Nyirababe nagenda se nambaye igitenge byashoboka igitenge usi wambaye iki mwana wanje ko ahubwo reka nje nsigare ku rugo ugende yazana ngene njya kugira nti none biragenda bitoze cyangwa ukwezi ngo Nyamukambwe birangiriye ahangaha none uzi ngo nje ndasiko twirangiriye ahangaha ntabwo zatekwa ngo zishe ntabwo ryanarema biki njewe uje gukora iki ntabwo ari shuni ikoreye mfite icyo mpise ntekereza kankwereke uburyo agace kagiye kwambara amayogi nta soni ngore nje kugura amakaro ntabwo ngitetse noneho turebana ntabwo turya reka nkwereke yego si yewe ntabwo nditsira gufiya gucinga ikoma ntabwo ngomba kunsuzugura mu byanje niba naragize ibanga ziri hagira ibanga nti noneho weho jura yikoresha ukoresha ishoboka byose bibibanga ibangura imire nkuko umuntu amira ibiryo ubusanyeretse iki niba nta musaro gurimo ndakwereka icyo gukora ashira akarimo gatoya nakigireke itwashije gukora kibono ariko nawe ntago wabaga ino umva zindanguza ubwo yambwa muracyakundana yindi yagendaga ibunzi iniba uravuga so uramusega isko excuse me hari indi mbwa se tugira kuri uyu musozi data mwara inde nyine wari uvuze imbwa ko nzi ko nta yindi data nawe we nagukopita mureke iyo shishe musuye kimabakobwa pima kidogo imbwa se iruta iriya so niyo yakazinyo inogegera avuga ngo nagukubita subira i Kigali ukubitane wajya kuba indaya y'i Kigali no mu abashitsi bana barahagera nkasangana urumva wabyibana wowe urumva wabyibana naguteruye subira hari ni kuba mukubitwa n'inkuba wambaye hafi uzongeye we waretse ariko muhava yemwe ndakubwiye ngo n'umusaza atinyaga nyina narakubwiye ngo ushobora nyumva hanze kuba baburetse suzugura ko n'agasambana wabangegera zanjye urabona ukuntu aba hari inkweto zaturasira iyi ntuba y'umwana wanjye gisenya yego muhawe rero
Ntashe nje ndikuza ngiye kukugeraho. Ye muko. Ngiye kukugeraho n'imama. Ipantaro y'umwana. Wakwijya wifatirwe. Ego nasabiye karaveri nsabira ntuntumura. Se izi myenda zose ndavuze ngo nta rindi jambo nari mvuze. Zidode kandi uzidode ndi hano. Ngwi imiki ndadoda. Izi myenda zose zidode kandi ndi hano. Indi urazidoda. Kini igicyumpa. Ubuse bwabo koza bwo bwahuro ngaruri. Umwana wanje abagiye kwera umupira n'abandi bana. Murangira ngo ushaka umudode. Nakareba abazimi kuzimu nakarindagiye. Kareba nabwe ntimukaza kuntarigi. Bafite abakire hano b'ingenzi bo gukora. Nabakora abakengonye kubakora. Ivuga ibigwi. Harusindana na sobanura. Ngo kuki? Ku mashini yande. Nawe uri umutaye. Oya nawe igira umutaye. Iki gicucu kije kunsaba kandi kaguru. Ubu nakavana. Ziba. Ntabwo ari bari abantu bawe banshwanyuriye ipantaro y'umwana. Ndabwo ngo yiteranye. Yiteranye nkirahanga. Kari gahari. Ariko mana umuntu akagwera utabwo ngo wiyongeraho nangenda nyamuka mbabarira. Mbabarira utazakomeza kundisha ubuzima kujya kubanza. Ndabanyahindura. Simuje kudodesha. Ariko waruzi n'ikindi yewe we ariko nta makuru ufite koko. Agaye makuru. Itiginyure isobanure cyangwa se yareze iterere hejuru ndakubwira ngo ndodera kandi ikindi by'uru kwitiginyuramo byose iyi mashini uri kwitigira ku mashini yande wakuye warayiguze. Ushatse kuvuga iki wa mugore? Ndakubaza warayiguze. Mwaziba nk'abadodera. Ku buryo umwana wanje yazana ipantaro ngo ntiwamudodera bituma tujya ku aje kenyeye n'igitenge canje ntugire n'imbabazi. Ariko nyamuka mu by'ukuri koko uje gufata umwanzuro wo kwibagisha inyama zose zifite umumaro ukazikuzamo wabitewe n'iki? Ni iki kiri gukoreye kibi cyatuma inyama yo kugira neza wayikuzamo ku mwana wawe twabyaranye koko? Umwirukane ngo ntaje kureba umupira bakomeza kinyera igitenge ca nyina. Nurangiza ngo umukobwa uje hano navuga ngo baje kumugurira ngo za jimu. Umwana wanje wa jimu arayizi. Hariyo mpamvu umuntu ababwiraga mukanga kumva. Wa mugome zidode zose doda zose ndi hano ndakwengo zose zidode ndi hano ntabwo rukwemena amaza Primus fasha hewe we shaka kaguru kira hasi nzoga kira hasi nzoga hereza hano ndagira hayi nige waba uri kumwe yanyuma ndabwo ngo hayi nige waba uri kumwe yanyuma ubwo bubinga ndabumena kuko komeza kuyishisha reka nkubwira rero uri umudozi cyangwa ndi umudozi uri umudozi nenda yihuza yihuza ndakubwiye ngo urugukira n'ikipe utazi muri make waruzi neza ko iyi mashini ari yishira hamwe reka ngukurire gahukunyo iyi mashini ni ya ni mashini ni ya Kidamage umubyaranye nande nimba ari ya Kidamage none uko bizi Kidamage uramubyaye twaramubyaranye wowe wowe ubyaraga umwana w'amatamaga ameze kuri ntubyaraga abana b'imbaho ntabwo twamubyaranye nje namubyaranye nawe nuwande nande ayi data we ura mwana wanje namubyaranye na subwurwe we umupolisi sha icyo wongeraho noneho makuru ntuyaherewe ku gihese kubyo bintu utari warabimbwiye ndi kubikubwira ngo bimaze iki aho mbikubwiriye bikunguye iki hari icyo wumvishe bwibuze si nko kubwira intumbi si nko kubwira igiti araguza agati wowe ingwe ntabwo yari izi kuniga yarabwirijwe nta mashini itagiraga imakasi uri gutondeka si uri gutondeka ukiga umutsi n'ugwa mbere n'ugwa nyuma wongeye ukoze ubujanja ku iyi mashini hereza Yagakungu indyarye yahuye n'imbyamirizo uburyo bashakaga bukaburasha yinywe ni ya mbere ni yanyu soni zongera uvuge none uhawe nandi jambo se yego muha mwana ikibazo ndatererwa ngiye kumanza gushingura hahira ubusa ndaje
nibarangira gucukura no kumubikayo bisigaye uri igiki cyo kubika abantu mbabare akabuze ubuguzi gasubiranaga nyirako hari bwo bwa nyuma kumva kwayo magambo fatiraho nyamuka fatiraho nkure recha bugufi kanze uretse kanze nk'umugerekeho cha bugufi